Rwose icyo kintu ndani karenge zirahari zigeza nka kugihumba. Ikibazo cy'indaya mu murenge wa Karenge ni mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda kiravuze ubuhuha. Iyi ni imwe mu ndaya ivuga ko indaya muri kano gace ngo zitoroshye ndetse n'imibereho ngo itangiye kugenda ihinduka. Hano hari indaya Karenge baterwa n'uburayi n'ahantu ubukene. Ukabona umwana afite imyaka 14 15 afite umwana w'uruhinja yahura n'umusore akamuha nk'amafaranga 1000 nta nubwo akorera menshi pe nabivuga bamuha 1000 bakamusambanya kubera ko atazi ibintu by'agakingirizo cyangwa akavuga ati nibashyamo agakingirizo karamperamo noneho umwana agahita akoreraho bakamuha ya 500 cya 1000 akagenda akagura irindazi kubera ubukene. Dufite abana b'indaya batoya cyane. Uyu wiyemerera ko ari indaya ibisanzwemo ngo ibyariyemo 3 ndetse ikaba bigaragara ko imaze gukecura bitewe n'igihe imazemo arabishimangira muri ubu buryo. Ikintu twasaba nk'abayobozi mukatuvuganira. Turasaba mudutere impunga. Kuko dufite ishyirahamwe ry'abantu 30 babanjije kuboneka. Nanjye ndi mu ndaya mbyaye 3. Nubu Rwamagana barabizi bohereje lisite yanjye njyewe ndashaje mwadutera imunga. Wumvise ubu buraya bakora ndetse bamwe bakababazwa n'uburyo ngo babushoramo abana bakiri bato ushobora kwibaza icyo bagiye bakuramo. Iyi ndaya iti nta kindi nakuyemo uretse abana. Ewe ikintu namaze gukura muri uwo mwuga nakiretse abana 3. Abana 3 rero nkaba nifuza yuko batarerwa buraya nk'uko nabaye indaya noneho ahubwo nkabafata neza mukane nk'imunga niyo nkama nk'ibihumbi 20 nkagura utunyanya nkajya suruza nk'abandi sinitwa indaya. Indaya y'umukecuru mfite abakobwa 2 n'umuhungu umwe. Ikindi ariko kigaragara ko kibahangayikishije ndetse ukanibaza uburyo ubuyobozi bushobora gusa n'ububishyigikira ni uko izi ndaya zivuga ko muri iki gihe ngo abagabo babuze ngo abayobozi babakoresheje inama ubundi babagira inama ngo yo kuzajya baca abagabo amafaranga menshi ngo bakazajya bizigamira kuko ngo mbere ngo bacaga make igihe cya COVID cyagira ngo bakabura imibereho bitewe no guca make ntibizigamire. Mu gihe ngo abayobozi babagira inama y'ibihumbi 500 aba baravuga ko babonye na 200 bayacakira ngo kuko abagabo babuze batakijya mu tubari. Inama ejo twakoze indaya twese twafashe yuko muri no corona indaya zabuze abagabo kuko zahuriraga nabo mu kabari batubwiye ngo tuzajye duca umugabo 5 kandi kuri iki gihe nta n'umugabo baheruka kubona uretse kwihagararaho n'uwabamagana 200 ubayaje. Ubwo twateguriraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Karenge kugira ngo twumve ingamba bafite kuri iki kibazo cy'izi ndaya ndetse n'ikibabaje kuba arimo abakora uburayi bakiri bato nk'uko izi ndaya ishaje ibivuga ariko ntibyadukundiye. Gusa inzego zitandukanye z'igihugu harimo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB, polisi y'igihugu ndetse n'inzego bwite za leta ntizihwema gukangurira abantu kwirinda gushora abana mu buraya cyangwa se kubashuka ngo babe bakwiruka muri uyu mwuga usebeje. Mu murenge wa Karenge ni mu burasirazuba bw'u Rwanda ni tugeraho hano kubitarura hari uraca baracana neza amatara araka ahubwo ugasanga mu misozi dushungereye turebe ko ku bitaro byacu hameze ariko natwe tukifuza ko iwacu natwe iryo terambere ryaza tukabana bacu bakigira ku matara kandi natwe tukaba ahantu hasobanuye urabona ko inzuzi zitangiye gusobanuka ziri aha ngaha natwe tugacana umuriro turabukeneye cyane. Umukuru w'igihugu nk'uko yatwemereye ibitaro ariko nko muri uyu mudugudu bari gucana ku bitaro tukaje hanze akaba niho tuje kurira. Aba byiza ibi bitaro bitashwe abaturage bakikije hano ibi bitaro bacanye umuriro
kuko byadufasha kwiteza imbere nk'abahinzi bakakora imirimo n'aborozi ndetse bagakora imirimo ibyara inyungu bakesha amashanyarazi hari urubyiruko rwihangiye imirimo rworora ubworozi buciriritse bw'inkoko ariko gukora amaturagiro mato yaciriritse urubyiruko birarugora hakagombye rero umuriro w'amashanyarazi ngo n'amashanyarazi tuyabone ibintu birushaho kuba biryohe mbese ku izarushaho kuba nziza kandi tuzagira imirimo tubyaza uwo muriro nko gusudira kogosha n'ibindi bikorwa by'itera imbere tuzageraho ibi abana bacu bazarushaho kwiga bigira gukora za etide ku mugoroba bigira kuri ayimashanyarazi bizatugwa neza cyane niko mudafite umuriro none n'izimbogamizi muhura nazo mu byanyu n'iservisi zitangwa n'umuriro nk'ubu arabana biga mu mashuri yisumbuye bafite laptop ariko kugira ngo bazigireho mu rugo birabagora nuko ja kwifashisha ahantu hari umuriro kure ubundi ugasanga baragenda majoro ariko umuriro nitumara kuwubona icyo gihe abana baziga neza kandi no kwigira ku mashusho nabyo bizadufasha n'aya makuru tuba dutanga nayo tuzayabona kuri televiziyo bizatugwa neza cyane si umuriro w'amashanyarazi gusa nyakubaha mu nyamakuru n'amazi namazi abaturage batuye hano muri mudugudu wa Kinama iruhande rw'ibi bitaro bavoma ira hasi mu kabandi kwakira umugeni rero badakeye ku mutima badakeye no ku mubiri byarushaho kuba byiza babonye amazi bakazakira umugeni neza kuko kwirinda biruta kwivuza bakivuza ariko bamaze kwirinda indwara zikomoka ku mwanda abaturage rwose bahangaha amashanyarazi n'amazi byaba byiza bibagezeho Abamotari bakorera mu murenge wa Karenge mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda baravuga ko bahendwa cyane n'umuti bakoresha mu gukaraba intoki uzwi ku izina rya sanitizer bavuga ko ngo ibi bituma nta kintu batahana bakavuga ko nta kuramira imiryango bityo ko ngo ibi bituma akazi kabo gapfa ndetse bamwe bagahitamo kutawukoresha nuko wenda ikintu kitugora cyane wenda nk'abantu bafite moto ikintu kitugora cyane uno muti w'abanye moto uzuhenze uzuhenze ukasaka mwe bari kukagurisha 2500 ugasanga kukagenda nabyo biragoranye ti yabanyemoto izi nyine tuvuye wena ikavuga ushobora kusanga igura wenda nk'amafaranga 5000 ariko ikagenda nanga ihagaze 2500 bikaba ngombwa ko niba twabagenzi 3-4-5 urasaka wa muti wakoreshe waguze 2500 ubute abagenzi bangahe ugasanga urashize nabyo birashoboka bitewe nuko ibihenze hari cyo ushobora kugutwara abagenzi ukagushirana none washaka washaka kuba wanawugurwa sa nta bushobozi ufite bikaba ngombwa ko kwakugura biba ngombwa ko bikunanira ariko wabona umugenzi ugasanga ushatse kumutwara ko abacuruzi bareka kwifuza amafaranga ari hejuru cyane bagatanga sanitayizi ku mafaranga aciriritse kugira ngo borohere abamotari kora kwa motari nubwo bari mu kazi ariko nta bagenzi babona ntabwo ingendo zaje zakorwa hirya no hino cyane kugira ngo abagenzi baboneke bo turi kugira nk'abamotari dukeya ubasha kubona ku munsi ukorera twigendera muri ya sanitize none ugasanga ayo akagombye kwizigama ku munsi wakuye mu kimotari ni makeya sanitize ukayikoresha iminsi itari myinshi cyane bigatuma ugura vuba vuba cyane iyo muganiriye bavuga ko nta kundi babigenza ariko bakavuga ko ngo akagombye kureba uburyo boroherezwa hakagira igikorwa icyo twasaba dusaba wenda nk'abacuruzi cyangwa se na leta nuko yakoresha ibishoboka byose igashyiraho ibiciro bifatika kuri sanitize kikaba ari igiciro kimwe mu motari akajya gura sanitize ativovota ko yahenda kwa kubyubahiriza neza ikintu byagenda neza nuko twebwe twagabanyirizwa ibiciro kuri uwo muti nibwo byakorwa nuko yegera ku abazicuruza wenda muri umurenge wa Karenge igiciro cyagombye kuba kimwe ahantu hose
dushishikariza na bagenzi bacu kugira ngo bibe itegeko ni na ngombwa gutwara umugenzi aruko wa musizi umutakoga mu ntoki no muri kasike gateramo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Karenge, bwana Ntagwabira Valence ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge. Tuganira akaba dutangarije ko ngo iki kibazo batari bakizi, ariko ko bagiye kureba neza nyirizina uko cyifashe. Ni urugamba rutoroshye, ni gahunda duhoramo ngira ngo n'umukanya uraza kubabona bo bafashe hariya barimo kwigishwa bicaye hariya mu mbuga barigishwa buri munsi ariko harabarenga. Nubwo aba bamotari bavuga ibi ariko ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge bukaba buvuga ibi, abamotari mu gihe bari bamaze iminsi muri gahunda ya guma mu rugo ni bamwe mu bantu batatse cyane bavuga ko bazubahiriza amabwiriza uko yaba ameze kose mu kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, ariko ngo imibereho yabo bavugaga ko ari mibi ikaba yakongera ikaba myiza, nabo ngo bakabona uburyo babaho batiriwe basabiriza cyangwa se bategereje imfashanyo. Ibi ushobora kubitekereza ugasanga birasa n'ibihabanye no kuba noneho batangiye kuvuga ko aya mabwiriza zo kwirinda COVID-19 kuri bo ari imbogamizi. Ni inkuru ya Reme Ingabo Nziza mu ijwi rya Selese na Yurusha Maboko, BTN TV.